Aya magambo yose yewe nagomba aya magambo ye amagambo yose ashaka ayakosoye ko yahita ajya hasi kandi urumva kandi yaganiriye n'umuntu yewe waje ikiganiro arakiharira wajyanwe niwe batumiye gusa kandi rero sinamubwira ngo azabigabanye Sinamubwira ngo azakwere aturi ariko hari udubuje abakecuru bacanaga cyara bashyiragamo inuza bashyiragamo peteroli rero oya bashyiragamo peteroli bagashyiramo umushumi we nimba umushumi we yabura kubimenya gute shashayi waba ari nyamashashi bwa mbere nabonye ahantu nabonye amashanyarazi muri ibi bintu bari bari gucuranga ahantu bahabaye ubukwe mfite umwaka umwe nyiri gukambakamba nagize umwaka umwe nzi kurya umwumbati kikwereka umwaka umwe nzi kurya umwumbati umwaka umwe ubu ngubu acyambara za pampa ibi bindo cyarambindika agashami ikibindi kiri mu rwanda umwana mu rwanda wambaye pampa umwana wo mu harya babyita ngo ikira ariko ndabyibagisha mbwambwiye ko nawe uri w'inyamasheke nawe uri imitonore uranyibukije imitonore itagira uburisho nabuki babyitaga inkarago n'ibishyimbo bitagira abe na gato inkarago education is better than money urajya kuri mani urajya kuri education nta kibazo education is better than money wowe sasa tubwira impamvu education is better than money ruriya ratubwira ibyo impamvu rero ubwenge ubumenyi burenze amafaranga udafite ubumenyi kubera iki wiga ushaka amafaranga peki niga nshaka ubwenge kugira ngo nzakubwire none se kubera iki when you are studying you study when you want that I am working so that in 2 years I will be having 1 billion now I know that money is not in needs even it is money is in wants ariko nyamara mu Rwanda hari abantu bize there is people who are rich but they didn't study hari abantu bize abatize ariko bafite ipinda rimwe rihagije ariko nye nawe abantu rero niyo mpamvu ugenda ugasanga ngo iminsi mikeya umuntu urya ugasanga yapfuye none se apfuye kuko nta bwenge afite apfuye kuko nta mafaranga apfuye kuko se nta bwenge kuko afite amafaranga atazi kuyajora ikikwereka ahubwo wowe uburyo uracyari n'uwo mwana ikikwereka umuntu ufite mbwira kamera igufata hariya bayiguze ubonusi cyangwa bayiguze amafaranga ntabwo se bayikozeho bayikoresheje amafaranga cyangwa bayikoresheje ubwenge barayikoze muri kugenda neza sasa barayikoze muri kugenda neza nyamara uriya muntu azi ubwenge ngendu ni mbuga navuga ati burya abantu b'inyamasheke tuba tuzi ubwenge atwo bamuhaye ntabwo yasubira inyamasheke atajya kugura inka cyangwa ingurube aravuga ni amatungo gusa ijambo ryonyine alright 1 2 1 2 1 2 reka twongere duhe ikaze kureba exlarge tuzere kumeze neza cyane uyu munsi tugiye kuba tuganira n'aba bapiti babiri n'aba bajyama babiri n'abantu bakaze cyane muri uno mujyi wa kigali mu rwanda muri rusange nibo bapiti bashobora kuba bamaze kugaragaza ubuhanga cyane ku kintu kijyanye no kuganira hanyuma n'abo bapiti babandi bajya bita ngo ni intyoza ku kintu cyitwa icyongereza hello what's up what's up man are you good yes you're doing good yes that is very nice Fabrice how are you I'm fine you're good I am good some ways and another one I am so bad what is the problem some problems are at home another one the in movements yes. another one the in I'm seeing weather population okay I'm seeing they have passed six. When I'm talking, don't talk. Yo man. Let me ask you. Nuga cha mwijambo munu kuru tashaji ubandu cha chaka. Mwire mchongereza. Don't cut people who are old more than you when they're talking. But let me tell you something, isn't it? When you are speaking English, you cut some words. It means that for us, you are coming from America. Yeah, man. You are English from Nyabitekeri. But for us, our English is from America. An opposite. Gasoji, advertise your drink in English. Hey, my drinks. Advertise it. Is it Sana Juicy? Yes. Sell it to people. I access to all people to drink this one. An example, try it. To drink this one buys
300. But even there is another one which is smaller, which buys 200. Yes. I said to the smaller one. Yeah, to yes. the people to drink this one. It means that for me, I was drinking when I am the rest in the class, but now I am the first. Hey, because you took Sana. You tell me a bit about this drink. This drink. Hey. When I was in P4, hey. But I wasn't having it. You were in P4. Now you are in which class? I am in P6. Yeah. Yes. Six minus three equal many? Three. It means that he's in P3. So he it means that I am going in P4. So don't but for me, I am old pretty. Hey, you are going in P3, but for me I'm going to P5. Respect to me. Are you hearing? Respect. My chance, yeah, respect. No problem with that. Yeah. Uh-huh. 20, the longest man in Rwanda. Okay. the tallest man in Rwanda. The second one is Metrenzovu. So, mumeze fresh abagaba n'abapeti ajima ndababona ku kinywaji cyanyu mumeze neza cyane. Reka tubanze reka turabafashe kuko ndabizi byanze bikunza umuntu wabaye kino kinywaji hari ikintu yabaremeye. N'umuntu wabaye iyo myenda hari ikintu yabaremeye. Ni bande abo bantu? Njye barekamanze ngubwire. Hano nambaye hop line. Hano baba ndi kumwe na Sana. Ariko none ari n'ahandi nibagiwe gift restaurant bar mu mujyi neza muri city tab. Ukasanga igiporozo kiryoshye hambaga nono sinakwe. Nari n'agatanga hambaga we. Ukuba wamaze ibintu byose ukaba warabagiye kwamaza ikintu cyo kurya. Hambaga nono narumiwe. Nono ketchup. Nono shawa sirancu nono nyo byawe bigara by'abantu. Nisi na sirancu nono mama yiwe narumiwe. Ko Fabrice kundi igiporozo cyane. Yeah, tugeze muri gift restaurant bar. Business ranchi icyo ni cyambe banza ngakikutira hamburger noneho ntabwo ati muzane business ranchi muzane nayo niyo mayonnaise manyoni meza mayonnaise muyizana hano manza mbere bivuze gira bashete hazi yabo ariko ari abantu bajye bavuga ko ni bapeti bakora gutishigana wagira ngo babanyweye kwanwe sindi cyo na kwanwe sindi cyo sindisha ze oya Nessa n'igisindisha irimo na waragirimo aho ku kintu kirimo harimo ubwenge imbere cyane yingini yanuza niya pome tugize kubona ikiganiro mwigize gukora nubwo uvuga ngo Fabrice ararya wari ufite imbeho utitira umeze gutya ari kurarya wariye nk'isaha imwe Se kurya neza shawo uwo murengwe wawe. Cyangwa ubusuma aka kantu. Wabonye nuze karya uravuga ngo ndya neza. Ndya neza. Elegant ndya neza. Ariko namwe mupoleza neza bimeze neza. Ako sha waba uri ku cyamamara cya mbere kwa Samu Gakirundo kamwe ngo waba warya nabi. Fabu ni inshuti yawe. Unagaragara cyane muri ino minsi mungura buri munsi. Ariko hari ikintu wanze kumubwira mu buzima bwawe. Iki? Agomba gukosora. Iki? Nicyo agomba gukosora mu buzima. Ntabwo nyize sha. Aya magambo yose sha. Ngiye nagomba gukosora. Aya magambo yose. Amagambo yose sha uko ayakosoye ko yahita ajya hasi. Kandi urumva. Kandi yaganiriye n'umuntu. Yewe wajya ikiganiro aracyiharira. Wajya ngo niwe batumiye gusa. Kandi rero sinamubwira ngo azabigabanye. Sinita do huko wazimye nka harya harudubuje abacacuro bacanaga cyara bashyiraga mwinuza bashyiragamo peteroli rero oya bashyiragamo peteroli bagashyiramo umushumi we nimba umushumi we yabura kubimenya gute shasha iwa bari nyamasheke nawe wanyu ni mukamenge da nawe wanyu ni mukamenge mukamenge tutavugishije tutabeshe amashanyarazi wayabonye ryari amashanyarazi
wayabonye ugeze Kigali. Oya wenda ndo kubesha ngiye amashanyarazi mu gihe hari inyamashake hari umugi amashanyarazi nabonye ngiyewe ataraya generator ataraya pano soleil nje amashanyarazi nabonye mfite umwaka umwe ubwambara nabonye ahantu nabonye amashanyarazi muri ibintu bari bari gucuranga ahantu bahabaye ubukwe mfite umwaka umwe nyiri gukamba kamba nyiri nageze umwaka umwe nzi kurya umwombati kikwereka umwaka umwe nzi kurya umwombati umwaka umwe ubu ngubu acyambara za pampa ibibindo ibibindo pampa shaye icyo gihe mama yashobaga kuba yayigunda ariko mva kugana ngo pampa haraka akosimana ngo pampa nubundi rero yajyaga cyo gitenya agashwanya ngo urushye akagucekera muri akakuzirika akagozana akakwandika sha nubundi ushatse kuvuga kumva bizi nawe pampa utigeze yayambara wowe wena fa mura pampa wamba oya pana nyi semu yo kwemana namba ya kibindo ariko nagije imyaka 3 ngiye arambinde kagashano kibindo kiri mu rwanda mu rwanda pampa umwana wa mu rwanda umwana wa mu rwanda pampa n'abana babiri aba bakobwa ni batatu abakobwa babiri n'umuhungu umwe n'abana bambaye kandi bari inyuma yawe ngeze ngo ugiye kwita nangeze ngo ugiye kwita utangiye mbwiye ati ariko nubwo mwambaye ibibindo muri mu bana bato basigaye bakorera amafaranga bamamaza cyane muri no mujyi wa Kigali yo njye se ngo beshesheho ko ari byo bimbeshejeho umunwa wanjye urumva rero ni ukuvuga ngo Imana ikora kwinshi ushobora kuba utarambaye pampa ariko ubu ngubu ukamumeze ushaka kuba utarambaye pampa ariko abaye bakazayambara ushaka kuba utarariye mayonezi ariko abaye bakazayambara hari abantu njye nsanga mu cyaro mabona mama muzijya yameneye mayonezi kandi ifiriti yo yaribetaga kagateka kigiye nyine nawe nabaga mu 2010 na gatandatu yari kuri noheli oya 2018 hari ari kuri umunsi umwe ngiye kwa Kagame kuri noheli mu rugo si ibintu byo kukwesha batetse ibishyimbo bitagira uburisho harya babyita ngo ikira samu babyita ngo iki ikigo gusa oya samu babyita ngo iki ibishyimbo bitagira uburisho oya babyita ko mbye bagiye baramwega mu mufite ukundi kuntu mubita ngo mwarumanze ibishyimbo harya babyita ngo ikira ariko ndabyibagiye samu wambwiye ko nawe uri w'inyamasheke nawe uri imitonore uranyibukije imitonore itagira uburisho nabuki babyitaga inkarago inkarago n'ibishyimbo bitagira abana gato inkarago haba anagano byagera ko numva se shaho mumeze nkatwe twebwe nabonye umuntu yaje mu rugo asigaye igihe umuntu aravuga turiye neza mu rugo bari bafite ibirayi nubwo ngo icyo gihe mwari mwaritporeje neza mu rugo bari bafite ibirayi hari barabitaga nyirakarayi na n'ubungubu biracyabaho twa tundi duto bita nyirakarayi baradukaranze bavuga ati twariye ifiriti abandi kwinywera sana juice narinze ngo gasogi wenda byibura yavuga turudura uriya mupeti kweri yarasitragurinze nawe urashaka kutubwira ko ari njyenye ukuntu ngerewe ariko ntabwo byabaga bimeze gutyo njyewe kuri noheli nagenda higa nkura bibiri ndagenda nsyaga ibitoki ndabicyura ariko hari abana bari kureba nk'iki kiganiro batazi gusyaga icyo bisobanura ubundi nyine abatabizi ni babandi bavutse ejo bundi bibiri na 2017 abo ni abana b'ejo bundi igihe nyine icyo gihe nawe mvuga nawe ni muri gusyaga se ni ugukora iki Fabri gusyaga se ubundi gusyaga hari amoko menshi yo gusyaga hari gusyaga ko gusyaga ibyuma hari gusyaga nyine ko kugenda mu baturage ati mu mfungurire hari n'igihe abantu nabo bavuga ngo ni ugusyaga nabyo ni ugusyaga noneho ntabwo gusyaga wowe wakoze ni ukuwe watubwiye njye ni ugusyaga ibyuma ibitoki uvuze ngo wasyaze ibitoki nyine nabyo nyine nabyo birimo uburyo njye niyo nabanaga nabuze ibiceri nagendaga nkafata nka veni icyo gihe nkagenda nkavomera injerekani nkajyana mu rugo maze ubundi nkagenda nkasyaga ibitoki bagatogosa gusyaga se ni ugukora iki kutari kubisobanura gusyaga niyo ni ukugenda ahantu mu igaraje cyangwa ahantu aho ariho hose haboneka ibyuma ukagenda ibyo byuma byose ukabikusanya ukabishyira mu ahantu maze ubundi ukajyana kubigurisha wowe sasa watubwira ngo wasyagaga ibitoki tukagira ngo nibyo wajyaga kugurisha none iyo noheli yarageze mama arisaka akabura n'icyatanu n'icy'urumiya avuga ati si ibi bintu bimeze utera ndongera ndareba
vuga cyo nuko ibintu bimeze gutya njewe ndasikana kera kanigere kwihigira n'inzo hakirikare noheri ishatu yahite cyo gende mfite agakese vuga ati njye aka nkaka nzakamera kuri bona buri munsi narahereye mu kwa karindwi kwa tatu cumi n'eshanu njye navukiye mbika ijana mbwira mamitera wa mama we wihanganye nimbura ikintu nibwo turakajanjagura ndagenda nyura bibiri ndagenda nsyaga ibitoki ndatwara ngo nyine aho ngaho mama yasaguramo tuvuta ntituvuta twasenkisha gahita gakaranga agatoki maze ubundi ahita agura n'umuceri noneho icyo gihe twebwe ubundi twarya agasenkisha tugura n'ubugari mu imeri birabaye ariko nya ibyo akanoza kanjye ko ntakamenye kuri bonane noneho mbwira mati noneho sha mwese nimwegere hino kuko nk'iyo nanjye nabaga narunze n'inote nashyiragamo ndakubita mbona biranyanyagiye ibiceri n'inote turabara mbona harabura amacyangwa wenda mbe nakigura nk'inywe ujya muvuga ngo ngira amagambo uranyumvira ibintu byose avuga kamera mwakoresheje iminota ingahe iminota itandatu ngo wanyumvire ariko bayidebere katukurikije namwe muba muri nuze muba muri indasiyo muba muri intatenimenti urabizi ko twagize ibyago muri intatenimenti nyarwanda urabizi ko yanga yitabye imana na buravani ni ukuvuga ngo ni ukwihangana muri indasiyo muri rusange ni ukubwira abantu bari muri indasiyo reba abantu benshi barapfuye ntuzaragiye Poli nuza umwarembaga amayipapu nuza jepoli yaragiye muri rusange nakanarishyizemo kugira ngo abantu bumve ko namwe mubizi kandi muri entertainment kandi ibyo ni ibyago nyine ibyago ubundi bigurira abagabo abagore bitoramiye ibyago bigurira abagabo abagore bigaramiye mu gihe nyine bije rero ndambwe bigaragare kabisa ariko muranywa basi n'ibimodoka bishaje munywa se na zingahe ku munsi se shasamu yaragowe byibura ngiye ku munsi nkubita dutanu twanjye bakajya adakubita utundi ubwo ni icumi rero mbakomba basaza tugiye kuri iki kintu urabizi ko mu ishuri aho mwiga habaho si mujye mugira amakarasi ya debate ashanya wansi tugiye guhitamo uretse njyewe ubu ngubu tugiye gukora debate ho gatoya mu minota nk'ibiri oya si yo ntayo ndimo iyo ntayo ndimo mukore ntabwo turi bujye mu cyongereza aho ntayo mu kinyarwanda nta kibazo aho cyahita kingama education is better than money urajya kuri mani urajya kuri education nta kibazo education is better than money wowe sasa tubwira impamvu education is better than money ruriya ratubwira ibyo impamvu rero ubwenge ubumenyi burenze amafaranga udafite ubumenyi ayo mafaranga uyafite ntabwo rero wamenya kuyamanejinga ariko akanya gato yahita abura ubu ntabwo wajera amafaranga nanone iyi ni ingingo ni uko impamvu education ihenze amafaranga buriya wagenda ukiga ukabona ubwo bumenyi ariko nyine ukabona ubwo bumenyi ukanazakura ayo mafaranga ariko nyine ubwo bwenge utabufite ibyo byose byari iby'impfabusa kijyanye no ku mafaranga kubera iki wiga ushaka amafaranga ikintu niga nshaka ubwenge kugira ngo nzakubona none se kubera iki when you are studying you study when you want that I am working so that in 2 years I will be having 1 billion now I know that money is not in needs even it is money is in wants amafaranga uyafite wabaho cyangwa kandi utanayafite uyafite wabaho utayafite ari utanayafite nk'iki kinyejana cyacu ushaka wapfa oya ntabwo utanayafite ntiwapfa kuko mani nyine ari muri needs nako ari muri wansi kuko nidusi dufitemo fudu andi wota amazi n'ibiryo ni byo bintu tuba waba uyafite utayafite uyafite wabaho ntabwo utanayafite wabaho ubundi amana ari muri byose niyo mpamvu mvuga ati amafaranga twese twiga iyo ukiri muto iyo uri kuvuga ati nzabona amafaranga uba uri mu ishuri wahura na bitanu mu muhanda ukavuga ati mbaye birigate kubera iki mani uyu uri mu ishuri
ufite nk'amafaranga n'ahandi igitekerezo cyakiri uretse ku mafaranga mbese nanone nanjye reka nkubwiye nari ngiye kumva ariko ntabwo duhaye point nziza you have the education is better than money ati ubaye ufite amafaranga utarize ntabwo wajera amafaranga ariko nyamara mu Rwanda hari abantu bize there is people who are rich but they didn't study hari abantu bize abatize ariko bafite ipinda rimwe rihagije ariko nyine nabo bantu rero niyo mpamvu ugenda ugasanga ngo iminsi mikeya umuntu pu ayirya ugasanga yapfuye none asapfuye kuko nta bwenge afite apfuye kuko nta mafaranga apfuye kuko se nta bwenge afite amafaranga atazi kuyaje atazi kuyajora ikikwereka ikikwereka ahubwo wowe uburyo uracyari ni umwana ikikwereka umuntu ufite ipinda rigaragara ni wa muntu uba uri mu modoka akayivimvira akayivimvira ngakubwira ati ubu bivuze ngo njye nifite ubwenge bwawe nawe ufite amafaranga yanjye ngiye ko urugero nka korona yatse ikakusahaza sha ariko naba mfite ipinda ryanjye nkajya kwivuza mfite ibi miliyoni banyanganya nkajya ariko wese ubwo bwenge bwawe ubwo bwenge se njye waba warabugize bwo gukora iyo miti none se kubera iki abantu bakora kugira ngo bahembwe kuki badakora kuvuga ati twebwe dufite ubwenge bwacu tugiye gukorera ubunura kubera iki se kuki baba bategejeho amafaranga kuki barakora bamara gukora bakavuga ati bose ukwezi kurageze muduhereze amafaranga kuki badakora akavuga ati ukwezi kurageze ati reka duceke kuki bakora bategeje ati turi gukorera ya amafaranga kuki badakorera ubunura ibyo rero ni ibyawe nanone se reka nkubwire umva reka nkubwire shaho peti yawe peti ntabwo ndi peti ubwenge nshingire hariya ubwenge nicyo cya mbere nese ubu reka nkubaze ubu umuntu wazanye ubwenge urugero wenda reka mvuga nk'umuganga ubwo ko umuganga aba yifite ubwenge bwiwe ibyo bibiliyoni byawe uko wagenda ukayimubunda none se reka anabikurya anakuvura nyine uko byumva bishaka arashaka shaka niyo mpamvu rero nawe ntabwo wakemera ko bagukorera akazi utatanze amafaranga none se wakicara imbere ya kamera nta kintu baguhaye nabuzwa n'iki se akazana ubwenge akamurika ubwenge bwe none ukamurika ubwenge bwawe none se ikigufata kamera igufata hariya bayiguze ubunuzi cyangwa bayiguze amafaranga ntabwo se bayikozeho bayikoresheje amafaranga cyangwa bayikoresheje ubwenge barayikoze muri kugenda neza sasa barayikoze aho muri kugenda neza barayikoze kugira ngo kamera ntabwo iri hariya kubw'ubuntu yazanywe n'amafaranga ariko nayo kugira ngo ugere hariya hari umuntu wayikoze ariko nabwo kugira ngo ikore ikora se ku mafaranga none se kuko kifata ibintu ikabyeditinga ikabishyira kuri yutubi yamara kwishyura kuri yutubi ikazagaruza amafaranga impamvu rero ni mbikubwiye se sha peti ntabwo ni peti ya mitsingi hariya niba ushaka bajya kubwira impamvu sha peti urumva urareba iriya kamera nyiri kuyikora yayikoze avuga ngo izajya ifata ibintu ibyeditinga none se yayikoreye ubu niyo yayikoze ivuga ati ni umurambo ujya kugwa aho ngaho cyangwa yayikoze ivuga ati zanzanira amafaranga ariko se nanone bwo nese ubwo yayikoresheje umunwa w'amafaranga kuko tubyoroshye izi dibeti ntabwo zarangiye niyo mpamvu babyita dibeti ukuntu bimeze yaba amafaranga cyangwa edikesheni ni ibintu bijyana icyo tubifate gutyo niwa ngo udafite education ntiwajira amafaranga nk'uko yabivuze kandi udafite amafaranga ntabwo education ari igita kubera ari igira none se udafite amafaranga wajya kwishyura school fees wayishyura uwo mutwe ubwo bwenge bwawe school fees wayishyura ubwo bwenge bwawe ariko se nanjye rero none se nyine nashaka ntacyo mu buzima kitakwishyura nubwo yaba ari mu bigo bya leta baravugati reka mutume amafaranga y'imfasha none reka nkubaze amafaranga y'imfasha ibigo bya leta ubundi bwo ubwo bwenge bwose waba uzi wazabujyana nta babyeyi ugira enye navukanye mvuga ngo mwere ikintu mutaramenye iyo umuntu afite amafaranga atarize azana abantu bize kujera amafaranga ye urabyumva nubwo yanzana ko nayarya ntabwo yize ariko afite inoti wowe wize kasogi agahita aguhamagara muri bizinesi ze ngo inuje amafaranga yanjye akajya guhemba ntazajya nyarya karya ruswa cyangwa karya mbi ariko se urumva mwebwe rero ni uko ngo ushobora kugara akadibeti ho gatoya kajyanye n'abanyeshuri gusa ikintu numvije ni uko ariko dusuwikinzeho gatoya ukajya ku mafaranga akajya muri edukesheni aho byavamo cyangwa ariko ngereka amanze umubwira ikintu njye mvuga ko amafaranga
abona none amafaranga se meza ari cyusha akandi akarakiza akanakiza karagatera n'ibibazo byinshi cyane ariko nyamara amafaranga hari example shasha tungena atanga zituma amafaranga yagufasha kwiga aha nshobora kujya mu shuri nk'ishuri nshobora kuba ufite ibifaranga kujya kwiga nshobora kuba amafaranga yanjye nkajya kwiga ndi kujya school fees ariko wowe warayabuze ukicara mu rugo nanjye rero ariko mfite ubwo bwenge wagiye gushaka rege icyo gihe waba ugiye mu ishuri ugiye guhera mu wa mbere ubwo bwenge uzagenda ku baturage babwira ati uzagenda ku mucuruzi mubwira ati mfite uzagenda ku mucuruzi ibintu dukora byose at the end of the day dushaka amafaranga ako ntabwo washaka amafaranga udafite ubumenyi so byose birakorana mwige mureke ibyo mbi mureke gushaka amafaranga cyane mukiri bato kuko mu bigaragara mushaka amafaranga cyane sha nese uri mu ishuri bwo uba rene kera ki yuri wa mu uyu uri gafaranga amafaranga menshi umaze gufata ubu ngubu nangaye ye nta nubwo nyasi umubare Fabrice umaze gufata amafaranga menshi ngaye yesu mwe ndakubesha pe amafaranga menshi njye nakoze njye nakubeshesha 60,000 60 Fabrice nje nakubesha amafaranga nakoze 100,000 warabifashe gutse jano rebara urumva se urumva rero amafaranga ni meza ariko kurumva ariko mvuza ayo nabonye mu buzima namwe ni 10 zageramo ayo so bonye ayo nabonye so yewe aya ayanje navuza ati ndakoresheje namwe ni 10 zageramo kuko bavuka kuko ibintu ni ibintu ni ndera kwa samu wenyine miliyoni baza kugenda ako ko samu muvuga nkaho mwamuhombeje ngwino wicare mwara muhombeje mwari yewe sana nje bwanje arabizi turya n'imodoka bishaje biri ku mwamazutu nubwo ngo numu mukanya gato amafara hise tuhita tumubwira ati naguri ngo bari mu nkono arimo aratogota neza samu rero numwe mu bantu bashobora kuba bari kumwe n'abana kabisa bameze neza bafasha mu buzima bwa buri munsi anyuma simunamushimira cyane nje nakiro namushinja imbere cyane njewe injeri yaranzwe kubakwa ariko namuga ati sama ikintu dukeneye gukora turagikora inzu urubakwa none ubu ngundi mu nzu nziza cyane yawe yee nuguha ngo ubu ngubu nugera mu myaka yo kurongora nta bintu byo guhangayika oya njewe inzu ningera mu myaka inzu sasha ukari ababyeyi bawe oya nirabe kubwiye ubizute se uzabasora nurayigeraho nurayigeraho bona kuri youtube bizute na makuru yawe ifite ngo gituza rero ibyuma byinshi mu gihe rero before you talk fast se bero ko uvuga gibanza urebe ubona kuri youtube gusa nago uzi ibyangombwa bya se bibareye kuri ndese bibareye kuri bibareye kuri ngo gicice ko ngaho ari gasogi uri ubwo uranzi bishije nta Ndabwa ngo wowe uriteganyije nigere mu gihe cyo kurongora Oya naho ndetse nagonza akora mwaka Ngenza aba padri basa bamase gukura zabanza nubake yange yongo nyiba Wowe umaze gufata mahita muri upadri Aho mu ngewe anyansha nayo nshaka kwiyagura umuryango Bajya nge mama wanjye azasigasha nta mwuzukura afite Nako nye ntago yamubura Ntago yamubura Akunena none n'iki n'iki Yatenye na wambogo akomeye niko sirya rwama Yesu Maria uramuna bawo Ye Yina wambogo wabonye ndabona kabisa kumisatsi urabona ko ari swag ari swagrific So muikaze sa mu cyongereza kandi mvugisha mu cyongereza You are welcome You are welcome Wangu gasoji akimara guhirikiriya yahise akurukira ni ukanya nta kantu mwampaye abahungu Oya Nuko ntako washatse wose kure mukuru Bore mukuru n'agwangaje Wowe sakuza nesha Ariko baravuze ngo baraguhumbeje kabisa bo barabyi Oya ntago ari ku mpompya ni aba ni abahungu banje ni barumuna banje nabantu tubana nyine mu buzima nkunda cyane Nuko wangu ariko bigaragare ko wabacakiye kabisa aba bana bene reka mbisobanureho ubu turi kumwe bari muri vacances turi kumwe mu rugo gasogi reka mpere kuri gasogi gasogi umuntu wamwishyuriraga bwa mbere bitagaroza yarabihagaritse abihagaritse mukorera ikiganiro ahita abona undi muntu umwishyurira King David akomeza none niho yigaga haciye mw'iminsi uwo muntu nawe arabihagarika ngira umubyeyi ujyo wishyurira abana bo bamwe na bamwe njya nkoresha ibiganiro bo ku muhanda ndamwinginga nabwira nti wamba bari ukamfasha ko wa mwana n'ubundi umuntu amwishyuraga bihagaritse turongera turamufata n'ubundi tumusubiza mu ishuri ari muhanga harya kuri site Nazareti mubabikira kwa papa niho yiga ubwo urumva ko rero nubundi nawe ari mu biganza byanje ko umuntu mwishyurira yarambwiye ati
ujye umuba hafi haba muri vacance baba bari mu rugo bafite umwarimu bashakira umwarimu no muri vacance bafasha akaba coachinga mu biru ngiye kugira ngo bigende neza kwishura kandi gasogi yavuye kuri King David ari abantu benshi bagiye babibaza azicyongereza cyinshi cyane ariko ikinyarwanda ni n'andi masomo bitagenda neza kigeze kuri niyo mpamvu umvaga Fabrice ariko umuserezaho ngo vugwa ngo aho wiga neza tuba tumusubije inyuma gato kandi bameze neza wabe wakangaye harya gasogi nge no gatano n'amanota 80 yanjye afunga mbere wabaga harya no wa nyuma narari nayifungaga n'amanota 7 ifunga amanota 7 yabonaga amanota make cyane ariko ubu bimeze neza cyane Fabrice rena w'abantu barabizi ko nyuma yuko agaragaye nagiye Nyamasheke ndamufata ndamukurikirana nawe mufata nka murumuna wanjye especially ni Nyamasheke ni mu rugo mufata nka murumuna wanjye aba bana bombi rero ibyo nibyo yaravuze by'inzu ye habaye nk'abapushinga kugira ngo kure ariko ari abantu babonye ko ari comment yo vuga ati ngo abafite ngo baracyari batari ko kandi mwabamenyereje kugenda bakora ku note ntabwo amafaranga babaze ntabwo amafaranga gusa icyo bakeneye yeso shauna ngewe nubwo nayabona azana manager wanjye mama fu nome niwe nyimitanya azubwenge niyo bahaye amafaranga nkuko arayampa twamara kugera mu rugo akambira ati mama afite akabazo reka tumwoherereze kuri ya mafaranga aba bombi barabizi cyane kuko nubwo babona gutya babari bavuga ati twariye twaryamye ariko mu rugo ntago bimeze neza cyane rero icyo mbafasha nuko bafasha wenda kuri Fabrice cyane abari muri vacance ariko ari no kwiga Fabrice nawe yiga ku kigo bita Saint Matthews cyiza cyane kiri Nyamasheke arafashwa nanashimira ubuyobozi bw'igihugu bwaramufashije fast read yaramufashije kuko mu bintu Fabrice byombi yamusabye gihe yaramuteruye harimo kwiga neza no kubakirwa byombi yarabibonye ubu abaho bigeze Fabrice nawe nuku no gukora iki Fabri? Okay. No kwerekana ko kabiza. Je wamaye nabishira mu bikorwa. Yeah. So nuko nguko asam reka asante sana sabwire abantu bari kureba Xlarge ko sam ariwe uri ni guardian w'abana mu rukano kanya ni wo bakurikirana bya hafi. So Fabrice ndetse na Gasogi nkuko twatangiye musomo mu cyongereza dusezere mu cyongereza abantu bari kureba Xlarge n'abantu biga kabiza. Some people they know that. To me it's in the YouTube but mommy the fast track subscription comments. Yeah man. I'm still there, I know where I'm going. So please tell me when you're not seeing me on Xlarge you can see me on Urgen online TV. Do subscribe, share and comment what you need. Even as we improve in the movement, our country want to develop our country so that can be the first country in the world. Yeah. Even when you are coming from outside of our country, you can go in give to your restaurant, you drink hot juice. Do kubita kan kwa karapa riko mucyo. Usukora byo neni bagiwe dorim bago dorim pubu dorim marama. Turanye wacu Nyamasheke abone yani kwa cyane raje kabisa ubu ngubu buri munsi amanuka gurinka nyamara munaza ubwenge nje doni mbona avura ati burya abantu Nyamasheke twatuje ubwenge atko bamuhaya nabwo yasubira Nyamasheke atajya kugura yinka cyangwa ingurube aravuga na matungo gusa ijambo ryonye ijambo ryo vuga mu kigano menye atarangira atakivuza yangi gurira akagurube akagurube sha avuga gute bwigane turebe Ngiyewe buriya ngiyewe umuntu amaya kana nahita njye kwigurira akagurubi wacu njye nabanye aka video bamufashe ave kugura inkano bita mu rugari nimba amwe ariko samara hazi koko no Nyamasheke wowe ndori mbogo ramuzi eh dori mbogo dori sake dori hene dori ngurube ariko yari kwiga muri no mezi yarabakoranye abeshyes ariko nyamara birabe no tabicece nje neza berazimo Ako Fabrice wowe bigaragara ko yugidora imbogo utamwumva nabonye no mu kiganiro mwakoranye waramubwiye ngo ariko ngo mixing none wandigeze ngo none niba mutangiye kugenda muzana ngo imbogo y'ibishyiri bicyo waramupinze aya ngera ngo namupinze ako ngena namushemeye nje yambwiye hana turuka yakuremeye inkoko se yandemera urukwavu nimbye umuntu andemera urukwavu rw'ibihumbi 10 umuntu abagomba gushema ariko rero waramupinze ngo utamwumva urumva ngo utibishere neza ngo birazima ntagura mwumva neza Nyine njewe burari ko njya numva abantu. Ahubwo nanjye shaje nzamu. Ariko yamukorera kava. Agwenga wena nashaka zagwena sumbirije. Ashanje. Azamuye isunguri ya 200.
Yamashete su. Sumbiriji urayizi? Eh sumbiriji ndayizi sha. Eh. Nirirwaga njya kwandavurira. Eh. Eh ngubesha. So reka tuvuge tuti asante sana aba boys kuza ubwo ahasigaye mukomeze mugire courage mu masomo mutere imbere bitari ibingi bigusa bikomeze bitere imbere cyane kandi twizere ko muzagira amasomo meza n'imusura ku ishuri. Ciao ciao. Imbere cyane Astra Vista.